Reka tubasuhuze kandi tubashimira mwese abadukurikira muri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye cyane cyane mwe mwumva ururimi rw'ikinyarwanda kuko ari rwo rurimi tuvuga. Ni kwihumure TV. Reka nshimire ababanye natwe mu bihe byatambutse abamaze gukora subscribe ku channel yacu Ihumure TV muhabwa umugisha n'Imana. Hanyuma nawe utarayikora uyikoze kugira ngo bwibuze dusangire byinshi tubagezaho muhabwa umugisha kubwo gutekereza gufatanya natwe. Hanyuma kandi urabona inzogera ku ruhande nayo uyikandeho kugira ngo noneho uje ubonera makuru kugiye cyangwa se ibiganiro kugiye igihe tubikugerezaho. Sibyo gusa rero, niba ukunze ibiganiro tukugezaho ukande like, hanyuma kandi uduhe ibitekerezo nshuti yanjye, duhe ibitekerezo hasi muri comment. Niba ari ijambo ry'Imana wandike amen, cyangwa se niba wagaye uvuga uti ndagaye, niba wishimye uvuga uti ndashimye, biba byiza. Kandi nanone hanyuma kandi niba hari ikibazo wifuza kubaza turagusubiza kugira ngo urusheho gusobanukirwa byinshi kubyo tukugezaho. Hanyuma inkunga ikomeye tugusaba no gusangiza benshi ubutumwa tubagezaho cyangwa se ibiganiro tubagezaho. Akihumure TV tubagezaho ijambo ry'Imana, bakoze Imana batandukanye babwirize ijambo ry'Imana. Akenshi iyo tujya kuri YouTube harugo tuba tugiye mu bintu bitunezeza, entertainment, comedy n'ibindi byose bishobora gutuma twishima twumva turuhutse mutwe cyangwa tugasika, ko none hari umwanya nanone ukeneye kugira ngo ubugingo bwawe bwakire amagambo y'Ihumure. Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye? Bibiliya ivuga iki ku mibereho yanjye? Ese Bibiliya ivuga iki ku buhanuzi ngenda nakira buri munsi? Bibiliya ivuga iki ku buzima bwanjye nyuramo cyangwa se mu byo ndimo ndacamo muri iki gihe? Ugenda byibisobanukirwa ugeze ku Ihumure TV. Imana ibahe umugisha rero, kandi Imana ibagirire neza. Ntimubure gukomeza kubana natwe no gusangira natwe byinshi tubagezaho. Ni karibu noneho kugira ngo tuze gusangira ikiganiro twateguriye uyu munsi. Ko tumuriro no guteka ibyo barya, ikindi gisigaye bakagisenga ngo ni Imana yabo, bagafata inyamaswa, bagafata ibyaremwe izuba, kwezi n'inyenyeri, bakabisenga ngo niyo Mana yabo. Ariko aravuga ngo amaherezo izahagarara ku isi, uruhu rwanjye nirumara kubora nzayireba mfite umubiri. Aravuga ngo amaherezo azahagarara ku isi. Mose nk'umuhanuzi yashakaga kuyireba ihagaze ku isi, akavuga ngo ndashaka kureba ubwiza bwawe, ariko ntiyashoboye kuyibona. Ariko nk'umuhanuzi w'Uwiteka aravuga ngo je ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara ku isi. Mani shimwe, amaherezo azahagarara ku isi. Imana izaza mu bantu ihagarare ku isi, abantu bayibone yuzuye ubuntu, yuzuye urukundo, yuzuye imbabazi, yuzuye kwera, yuzuye gukiranuka. Amaherezo izahagarara ku isi. Mwami Imana ndagushimiye, ndagushimiye yuko uri kumwe natwe, ndagushimiye kubwo imirimo yawe myiza uri gukora, ndagushimiye kuyo utangiye gukora ubu ngubu, kandi ndagushimiye yuko hari indi ugiye gukora muri aka kanya kandi y'iteka ryose. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro, ubwami bwawe bwamamazwe, abantu bakumenye, bahishurirwe ukuri kwawe, bahishurirwe n'umucyo wawe ubinjiza mu bugingo buhoraho. Urakoze kuko uri umwami wacu, natwe tukaba turi ubwoko bwawe. Tubisabye Imana twizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Mungu. Amen. Uko ndimo kubivuga, izina ni ikintu gikomeye. Izina ni ikintu gikomeye. Iyi si n'ibiyirimo, natwe abantu tuyirimo, twese twaremwe n'Imana imwe isumba byose. Ariko hariho Imana nyinshi zagiye zivumbuka nyuma yuko umuntu atandukanijwe n'umuremyi we, biturutse ko yari amaze kwakira umutima w'icyaha muri we, hatangira kuremwa muri we izindi mana n'ibigirwamana, inzira yo gushakisha umuremyi we. Ntabwo ari umuntu ukunda Imana, ahubwo Imana niyo yakunze umuntu mbere. Kuko Imana yakunze isi cyane, bituma itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kandi cyatumye iyo Imana Data wa twese itanga umwana wayo ngo si ukugira ngo abari mu isi bacirweho iteka, ahubwo ni ukugira ngo abari mu isi bose bakizwe nawe. Uwo niwo mugambi wayo. Ariko umuntu amaze gutandukanywa n'umuremyi we, kuko umutima yari yakiriye wamubwiye ngo uzamera nkayo, nawe iteka ryose atangira kwiremera inzira zo kumera nk'Imana, atangira kwishyiriraho inzira zo gusenga Imana, zo gushaka Imana,
kubera ko yari yatandukanijwe nawe. Uwo mutima rero wo gushaka Imana, wo kwiruka abantu bashaka Imana, uwo mutima warakomeje na bugingo n'ubu. Abantu batangira kwiremera Imana mu mitekerereze yabo. Hari Imana nyinshi, hari Imana zitandukanye, hari Imana zifite amazina atandukanye. Mu moko yose atuye isi, imyaka ibihumbi bitandatu ikiremwa muntu kimaze kiri hano ku isi, hari Imana nyinshi zagiye zibaho kandi izo mana zikagira amazina. Imana data wa twese, umuremyi wa byose, ivugana n'umuntu mu gihe witwaga Aburahamu. Ariko Aburahamu yahawe isezerano umuremyi yari yahaye Noa. Iryo sezerano yahaye Noa yari yarihaye n'umuntu wa mbere twese dukomokaho, ariwe Adamu. Yahaye isezerano Adamu ryo kororoka, iryo sezerano yongera kurihereza Noa, kubera ko aba bantu twese turi mu isi y'iki gihe dukomoka ku muntu umwe na none witwa Noa. Kubera ko abantu ba mbere ya Noa, abo bose barimbuwe n'umwuzure kubwo kutumvira Imana umuremyi wabo. Harokoka Noa n'abahungu be batatu n'abakazana be batatu n'umugore we, n'abantu munani barokotse. Abo ngabo nibo bavuyeho aba bantu twese dukuriye muri iyi si muri iki gihe, mu isi aho turi abantu bageze hafi muri miliyari 8. Abo bantu twese dukomoka kuri uwo muntu umwe witwa Noa n'abahungu be batatu, Shem, Ham na Japhet. Abo ngabo nibo banyanyagiye bakwira mu isi. Usomye itangiriro mu gice cya 10 ubona urwo rubyaro rwa Noa. Bigeze mu gice cya 11 cy'itangiriro, abantu banga babantu bari bavuye barokotse umwuzure, abuzukuru n'abuzukuruza ba Noa bagambirira kuba hamwe barwanya umugambi w'Imana wa muka w'umubi wari kiri muri bo. Mu bantu ntabwo dushaka gukwira mu isi yose, reka twuba ku munara muremure tidutatanire mu isi. Nitangiriro gice cya 11 ngo umuremyi ari mu ijuru abona iyo migambi yabo, ahitamo kubatatanyiriza mu isi no mu ndimi zitandukanye. Abo bantu bakwira isi yose na bugingo n'ubu. Mu gice cya 12 cy'itangiriro, muri ba bantu barokotse umwuzure, Imana irongera isangamo umuntu umwe, iramwihishurira, iramwibwira, uwo nguwo ni Aburahamu. Ntabwo ari Aburahamu, ntabwo Imana yigeze umuntu wa mbere yabonanye nawe, ntabwo ari Aburahamu, ni Aburahamu n'umugore we Sarayi. Ivugana n'umugabo witwa Aburahamu, iramuhagurutsa, imukura muri abo bantu bose bari bariho icyo gihe. Barangije iramubwira ngo ndashaka kugukoramo noneho ubwoko bw'ibundi, ndashaka kukubyazamo bwa bwoko bwanjye, nanjye Imana nzavukiramo, kuko umugambi wayo kuva isi yaremwa n'uwo kubana n'abantu. Urwo ni uwo niwo mugambi wayo, kuba mu bantu nayikororokera muri bo mu byo yaremye. Uwo niwo mugambi wayo. Imana ivugana n'uwo mugabo Aburahamu, iramutoranya, iramubwira ngo imigisha yose yo mu isi izakomoka muri wowe, kandi nkuraze isi. Turi mu itangiriro mu gice cya 12. Irangije iravuga ngo mu rubyaro rwawe n'uyu mugore Sarayi niho hazakomokamo umwana w'isezerano. Igihe kigeze, umuremyi ahindura izina, amukura kuri Aburahamu amugira Aburahamu. Aburahamu akiri Aburahamu atari yaba Aburahamu, yabyaye umwana witwa Ishmayeli. Uwo Ishmayeli niwe mfura ya Aburahamu, ntabwo ari mfura ya Aburahamu. Ndagira ngo ubyumve neza, imfura ya Aburahamu, Aburahamu ni Ishmayeli, ariko imfura ya Aburahamu ni Isaka, ari we mwana w'isezerano. Hari umwana w'umubiri, hakaba n'umwana w'isezerano. Umwana w'umubiri
nuko wabyawe n'umuntu w'umubiri ni Abrahamu wabyaye Ishmaeli kuri Hagari hakaba n'uw'Imana yahinduye izina imwita Abrahamu sekuruza w'amahanga n'umugore wihindura izina rye imwita imukura kuri Sarai imwita Sara nyirakuruza w'amahanga yose babyara n'umwana w'isezerano uwo mwana yitwa Isaka Imana ishimwe cyane Isaka nawe aba muri ubwo mu buzima ahabwa isezerano rya se Abrahamu igihe kigiye imbere Isaka nawe abyara umwana yabyaye abahungu babiri umwe ni Esau undi ni Yakobo Esau abifura Yakobo aba wa kabiri ariko imbuto y'Imana yari iri muri Yakobo Esau n'umubiri Yakobo n'umwuka Imana igiye gutanga umugisha igiye kwerekana uzakomokwaho n'urubyaro rwayo se Isaka ashaka kwimika Esau ariko Rebeka kubera ko yari yabitse isezerano aravuga ngo iwi mana uri mu rubyaro rw'Imana ruzakomokwaho n'urubyaro rw'Imana n'uyu nguyu Yakobo Yakobo abariwe uhabwa niwe warurimo iyo mbuto y'Imana Yeremiya igice cya mbere umurongo wa gatanu hatubwira ngo iki haratubwiye ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko kuba umuntu agaragara inyuma tumubona ari uwo tubona none bitandu ntibivuze ko uko ari kubaho ariyo shusho cyangwa ariyo kamere y'ubumana Imana ikuzi kuri ikuzi itari yakurema no mu nda ya nyoko kandi ngo imweza atari yanavuka Imana ikuzi itarakurema ikweza utari wanavuka irangije igushiriraho kuba umuhanuzi uzahanurira amahanga uzaba umuvugizi uzavugira Imana urubyaro rwayo ruzororoka biturutse muri wowe amahanga azahinduka azahishurirwa azahindukirira umwami Imana binyuze kuri wowe kubera ko aricyo cyatumye uremwa wezwa utari wanabaho uhabwa niyo mission utari wagera ku isi niyo mpamvu udakwiriye kwisuzugura niyo mpamvu Imana data wa twese yagutangiriye ikiguzi gikomeye ari cyo mpongano y'icyaha cyawe ariyo mpongano y'icyaha cy'abari mu isi kugira ngo abantu nibizera batarimbuka ahubwo bahabwa ubugingo buhoraho kugira ngo abantu bakomeze kugendera mu mugambi w'Imana w'Imana ibyo ni ibintu byateguwe uhereye ku kuremwa ku isi Imana yacu ihabwe icyubahiro ibyo ni ibintu byateguwe uhereye ku kuremwa ku isi Abrahamu ntabwo yigeze abona Imana mu maso yumvaga ivugana nawe ntabwo yigeze amenya iyo mana n'izina ryayo kubera ko igihe cyo kurimenyekanisha cyari kitaragera izina ry'Imana wizera ni ikintu gikomeye ukwiye kwitondera Imana ziriho mu isi buri bwoko bw'abantu bufite Imana yabwo ariko kandi iyo mana ikaba ifite izina nicyo gituma igihe kimwe umugabo witwa Mose aragendererwa agenderewe mu kuva igice cya gatatu umurongo wa 13 kuva igice cya gatatu umurongo wa 13 ngo Mose abaza Imana ati ningera mu Bisirayeli nkababwira nti Imana yabasekuruza banyu yabantumyeho bakambaza bati yitwa nde nzasubiza iki
urumva ikibazo Mose yayibajije iyo mana yari ivuganye nawe bakambaza izina ryayo nzabasubiza ngo yitwa nde iyo wizera iyo wakurikiye iyo uvuga ivugana nawe iyo uvuga ikorana nawe iyo mana yitwa nde igomba kuvuga izina ryayo kuko imana zose zigira amazina imana zose zigira amazina Mose nk'umuntu w'umunyabwenge wari warakuriye mu gihugu gikomeye cyitwa Egiputa Egiputa nayigereranya sinzi ikintu gikomeye muri iki gihe ni nko gufata Loni yose afite ibihugu byose byabaga bibumbiye hamwe kandi igihugu cy'igihanganye cyari kiriho cyayoboraga ibindi byose ni Egiputa Mose rero nk'umuntu wari warakuriye muri ubwo bwami kandi witeguraga kuzabuyobora hari izina yagombaga kujya kuvuga ry'iyo mana kuko muri Egiputa hari harimo imana zifite amazina aravuga ngo none wowe umvugishije nzababwira ko witwa nde cyo ni ikibazo gikomeye yitwa nde nzabasubiza iki imana isubiza Mose iti nduwo ndiwe kandi iti abari kuzababwira abisirayuti ndiho yabantumyeho kandi imana ibwira Mose iti abari kuzababwira abayisirayeli uti uwiteka atangiye kuvuga izina noneho rero atangiye kwivuga uwiteka Jehova izina ryanjye ndu uwiteka imana yabasekuruza banyu urumva ni imana yabasekuruza babo ikaba imana ya Aburahamu ikaba imana ya Isaka ikaba imana ya Yakobo nukuvuga ko nindi nabandi basekuruza babandi bayandi moko nabo bari bafite imana yabo kandi imana yabo ifite n'izina ryayo imana y'abafilisitiya izina ryayo ni Dagoni ibyo ngibyo hari byanditswe byinshi bibigaragaza mu ijambo ry'Imana imana y'abafilisitiya ni Dagoni ina imana y'abasidoni ni ishi ashitaroti imana y'abamowabu ni kemoshi iy'abamoni ni milikomu hari na za bayari hari na za ashera ayo yose na amazina y'izo mana yabo banyamahanga bafite amazina y'imana zabo hari zeu cyangwa zeusi mu bagereki bafite iryo zina ry'imana bizereragamo mu baroma bafite izina ry'imana yabo bizereragamo mu banyegiputa bafite izina ry'imana zabo hari za Osiris hari za Isis ibyo byose ni amazina yazo donc izo mana ziravuga kandi zigakora izo mana zikora ibimenyetso n'ibitangaza kubera ko zirakora kandi zifite n'amazina na Mose yagombaga kujya muri Egiputa atwaye izina ry'iyo mana imubonekeye imana yose aba ari imana y'abasekuruza b'abantu baba bagomba gusenga abasekuruza babo donc gusenga imana ariko banyuze muri abo basekuruza babo iwacu mu muco wacu dufite imana y'i Rwanda kandi ni imana y'abasekuruza bacu babye ababyemerera gutyo ntabwo ushobora kubarenganya kubera ko si igitangaza mu isi yose nuko ibintu bimeze kugeza igihe abantu bahishuriwe imana y'ukuri bakamenya n'uwo yatumye ari we Yesu Kristo ariyo nzira ari we nzira y'ukuri ari we nzira ukuri n'ubugingo ariko ntabwo ushobora kurenganya umuntu ngo we ngo yizera ngo imana yabasekuruza arayizera nyine nuko atari yamenya iy'ukuri noneho Mose aravuga ngo mbwira nzavuga ko witwa nde basekuruza bacu bagomba abantu untumyeho bagomba kumenya izina ryayo kuko abanyegiputa namoko abarimo bafite izina ry'imana yabo barizera irabakorera ibitangaza iravuga ngo rero jyewe nitwa Uwiteka abari kuzagenda ubambwirire
Imana ya basekuruza banyu, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo yabantumyeho. Iryo niryo zina ryanjye iteka ryose. Urwo nirwo rwibutso rwanjye ruzahoraho ibihe byose. Aragenda. Rumva izina Uwiteka umuntu wa mbere urizanye uribwiwe ni Mose. Uwiteka niwe Jehova nyine Jehova Uwiteka. Mu rurimi rw'Abaheburayo ni Jehova mu rurimi rwacu ni Uwiteka. Ni Imana y'Abaheburayo. Aragenda ageze kwa Farawo mu bice bitanu byo kuva muri icyo gice. Murongo wa mbere n'uwa kabiri. Ngo hanyuma y'ibyo Mose na Aaron baragenda babwira Farawo bati Uwiteka. Urumva rya zina Imana y'Abisirayeli aravuze ngo rekura ubwoko bwe bugende bumuziririze umunsi mukuru mu butayu. N'Uwiteka ikaba ariyo mana y'Abisirayeli, hari Dagoni ikaba imana y'Abafilisitiya. No mu bundi bwoko bafite imana n'izina ryayo. Natwe abanyarwanda hari imana y'i Rwanda ifite n'izina ryayo yitwa Sherezo Nkuba. Ni imana y'abanyarwanda ba kera niko babyizeraga. Ifite izina ni imana y'abanyarwanda ababa muri iyo myizerere. Hakaba n'Uwiteka imana y'Abisirayeli, imana ya Aburahamu, ya Isaka, ya Yakobo, niyo mana. Noneho rero ikabisumba byose, ikabisumba izindi zose, izo ziriho kandi zivuga zinakora, ariko hakaba ariho isumba zose. Umva rero Farawo murongo wa kabiri muri icyo gice cya gatanu cyo kuva. Farawo arabasubiza ati Uwiteka ninde ngo numvire ndeke Abisirayeli? Sinzi Uwiteka kandi ntabwo narekura Abisirayeli. Ikibazo kirabaye. Farawo yumvise bwa mbere izina ry'indi mana atarazi. Hari abaturage afite muri Egiputa bari munsi y'izo mana zisanzwe zizwi, ubwoko n'imana yabwo nuko bayisenga nta kibazo. None harimo ubundi bwoko muri bwa bwoko burimo bwitwa Abisirayeli, haje irindi zina rishya ryitwa Uwiteka. Farawo aravuga ngo sinzi Uwiteka, iyo notion nshyashya nyumvise ntabwo nigeze nyimenya. Izina nirihe? Iyo wizera nirihe zina ryayo? Imana idufashe. Ikintu gikomeye cyane, ni ikintu gikomeye ugomba kumva no gusobanukirwa. Igihe kiragera Mose abaho ngaho ahagurutsa Abisirayeli mu izina ry'Uwiteka imana yabo, imaze kugaragaza ko ariyo mana iri hejuru y'izindi mana z'Abanyegiputa, isenya imana z'Abanyegiputa. Uwiteka ahita yidisitenga aravuga ngo ni jyewe mana ishobora byose. Ikamya inyanja, ubwo bwoko butambuka ahantu humutse, iragenda ibana nabwo mu butayu imyaka 40 badahinga ariko barya, nta mari bahari ibafukurira amariba, nta bwatsi bumera ariko amatungo yabo Uwiteka akayagaburira. Ibintu bitangaje. Imana ishimwe cyane kuko yerekanye ubushobozi bwayo, ko ariyo mana isumba byose, ko ariyo mana nkuru. Izina ryayo ni Uwiteka, n'Uwiteka, n'Uwiteka. Mu bice 33 byo kuva Mose arakomplaininga aravuga ngo ntabwo twagendana ngo njye nkumva gusa ntari nakubonesha n'amaso yanjye. Iramubwira ngo Mose nta muntu wandeba ngo abashe kubaho, ntabwo bishoboka kuko ndi Imana itarebeshwa amaso n'abantu.
ntabwo imana yacu irebeshwa amaso n'abantu ntabwo bishoboka Zaburi ya 99 umurongo nuwa gatandatu nuwa karindwi Mose na Aroni bo mu batambyi be na Samweli wo mubambazaga izina rye bambazaga Uwiteka akabasubiza yababwiriraga mu nkingi y'igicu bakitondera ibyo yahamije n'amategeko yabategetse Mose Aroni na Samweli w'umuhanuzi washinze intebe ya gihanuzi ntabwo bigeze babonesha Imana mu maso ntabwo bigeze babona Uwiteka bumvaga ijwi gusa barangiza bakajya gukora ibyo yabategetse ntabwo bigeze bayibona kuko ituye mu mucyo utegerwa bumvise ijwi n'abahanuzi batangiye kuyihishurirwa bayibonye mu iyerekwa batangira kuyibona mu iyerekwa ariko ntabwo bari bakayibonye kubera ko bari barimo umwuka wa Kristo barahanura bahanura iby'Uwiteka Imana ishimwe Yobu ibice 19 uhere ku murongo wa 25 iki gitabo cya Yobu bivuga ko cyanditswe na Mose arahanura rero kuko iki ni igitabo cy'ubuhanuzi Bibiliya ni igitabo cy'ubuhanuzi ni igitabo cy'Imana arahanura ntabwo arayibona n'amaso ariko ageze ku murongo wa 25 avuga ngo ariko je ubwanjye ngewe nzi yuko umucunguzi wanjye ariho kandi ko amaherezo azahagarara mu isi nta kibazo yari afite mu kuva 33 wera ku murongo wa 12 kugeza kwa 23 aravuga ngo amaherezo azahagarara ku isi Mose nk'umuhanuzi yashakaga kuyireba ihagaze ku isi akavuga ngo ndashaka kureba ubwiza bwawe ariko ntiyashoboye kuyibona ariko nk'umuhanuzi w'Uwiteka aravuga ngo je ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho kandi amaherezo azahagarara ku isi Mani shimwe amaherezo azahagarara ku isi Imana izaza mu bantu ihagarare ku isi abantu bayibone yuzuye ubuntu yuzuye urukundo yuzuye imbabazi yuzuye kwera yuzuye gukiranuka amaherezo izahagarara ku isi Pawulo ahishurirwa ubwo bwiru njya mbivuga kenshi Timoteo 1:3-16 ngo si ugushidikanya ubwiru bw'ubumana burakomeye cyane Imana kwerekanwa ifite umubiri icyo ni ikintu kidasanzwe kwerekanwa ifite umubiri aho ba Mose batigeze bayibona bagashaka kuyireba bakayibura ariko nk'abahanuzi barahanura bavuga ngo amaherezo izahagarara ku isi izahagarara ku isi ngo kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana afite umubiri Imana ishimwe nzayireba mfite umubiri noneho nzayireba kuko ndumva nshaka kuyireba ariko se ndayikura he kwikiri mu mwuka itari yahishurwa ngo ize mu isi abantu baracyashakisha bakabumba ibibubano bakita amazina Imana barema bakaziheka Imana babyinirira zisaza igiti kimwe bakagifata bakagikuraho inkwi zo kota umuriro no guteka ibyo barya ikindi gisigaye bakagisenga ngo ni Imana yabo bagafata inyamaswa bagafata ibyaremwe izuba kwezi n'inyenyeri bakabisenga ngo niyo Mana yabo ariko aravuga ngo amaherezo izahagarara ku isi uruhu rwanjye nirumara kubora nzayireba mfite umubiri ngo nzayireba ubwanjye 27 amaso yanjye azayitegereza sayundi ntabwo arandi maso ngo ni uko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi urukumbuzi ruramwica nk'umuhanuzi wabonye ko amaherezo izahagarara ku isi ariko umutima we wuzuye urukumbuzi bwo kuzayibona Mana ishimwe Timoteo 1:6-16 iri ni ijambo ry'Imana Timoteo 1:6-16 ngo niyo yonyine ifite kudapfa kandi ngo ituye mu mucyo utegerwa nta muntu wigeze kuyibona nta n'uwabasha kuyibona iyo ngiyo rero niyo Mana yihishuye 5:16 Timoteo 1:6
aratubwiye ngo iyo yonyine ifite kudapfa iba mu mucyo utegerwa nta muntu wigeze kuyireba kandi nta wabasha kuyireba icyubahiro n'ubutware budashira bibe ibyayo byo ngibyo byarabaye nta muntu wigeze kuyibona nta wabasha kuyireba ariko Yohana igice cya mbere ubutumwa bwiza wumve nubwo nta muntu wigeze kuyibona nta wabashije kuyireba Yohana igice cya mbere ubutumwa bwiza nta muntu wayibonye nta nubasha kuyireba ngo ariko umwana w'Imana Yohana igice cya mbere murongo wa 18 uhereye kera kose nta muntu wigeze kubona Imana ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cyase niwe wayimenyekanishije wenyine niwe waje arayimenyekanisha iyo mana imenyekanishwa n'umwana wayo uri mu gituza cyase yayindi Aburahamu atabonye Mose ntayibone Samweli ntayibone Dawidi ntayibone Salomo ntayibone abahanuzi ntibayibone iyo ngiyo yaje guhishurwa n'umwana wayo Imana ishimwe cyane iyo ngiyo yahishuwe n'umwana wayo ariwe Yesu Kristo birashimishije kumenya uko uri ukamenya n'izina ngiyo wizera Yohana 12:42 murongo wa 41 ngo ibyo byavuzwe na Yesaya ngo kuko yabonye ubwiza bwa Yesu akamuvuga Yohana 12:42 murongo wa 41 ngo ibyo byavuzwe na Yohana na Yesaya ngo kuko yabonye ubwiza bwa Yesu akamuvuga ubwiza bwa Yesu Yesaya yabubonye gute kandi tubona Yesaya yarabonye Imana ngo abone Imana yicaye mu ijuru uwo niyo Ezekiel yabonye mu gice cya mbere murongo wa 26 ngo abona intebe y'ubwami abona n'uyicayeho abaserafi n'abakerubi abona ibizima bine hejuru y'ibyo bizima bine hariho intebe y'ubwami hejuru iyo ntebe y'ubwami ngo hari hicaye w'igisa n'umuntu mana yacu ishyirwe hejuru cyane iyo niyo Yesaya yabonye niyo Ezekiel yabonye Ezekiel we ngo abona hicaye w'igisa n'umuntu Yesaya agiye kuyishurirwa aravuga ngo yahishuriwe ubwiza bwa Yesu Imana yacu itarigeze imenyekana izina ryayo yitwa Yesu iryo niryo izina ryayo yitwa Yesu Mana ishimwe iravuga ngo uzabyara umwana w'umuhungu uzamwite Yesu kuko ari we uzakiza abantu be ibyaha byabo iryo ni izina ryazanywe na marayika avuye mu ijuru arivana mu ijuru uwo muntu wavutse araza afata iryo zina ry'ubumana ariryo zina ryitwa Yesu Imana yacu izina ryayo ni Yesu niryo zina ryayo iyo twizera iyo twakurikiye iyo niyo yaducunguye niyo yaturemye niyo yaremye byose ibiriho ibyo tubona ibitagaragara ibyo byose niyo yabiremye niyituye mu mucyo utegerwa izina ryayo ni Yesu kuko ibineza neza byayo kwa rukubana n'abantu ubwo nubwira ubwayo aho Imana izikaba umuntu igasangira n'abantu ikabana n'abantu igakorana nabo izina ryayo ni Yesu Kristo niryo zina ryayo yibwiye Mose iramubwira ngo nitwa Uwiteka Mose ntiyayibona amarwa n'urukumbuzi rwo kuyireba ntiyigera ayibona ariko arahanura aravuga ngo jyewe ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho kandi amaherezo azahagarara ku isi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana yanjye mfite umubiri amaso yanjye ntiyazayireba ntabwo ari ayundi umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi kukwerekera kose nta muntu wigeze kubona Imana keretse umwana wayo niwe wayimenyekanishije kuko ituye mu mucyo utegerwa izina ryayo ni Yesu ni Imana yaje kubana n'abantu iyo niryo tandukaniro iyo niyo twizera iyo niyo mana y'urukundo iyo niyo mana y'imbabazi iyo niyo mana yera iyo niyo mana ikora ibitangaza iyo niyo mana yawe iyo niyo mana yanjye niwe muremyi wawe izina ryayo rishyirwe hejuru cyane yasubiye mu ijuru ye jya guhabwa ubwiza bwayo
muri bwa bwira ubwayo bwa Paulo yandike Timoteyo aravuga ngo mubwira ubukomeye nuko yabonwe n'abamarayika abamarayika ntabwo bari bazimana ntabwo bari bazimana kuko ntabwo bari barigeze bayibona n'amaso yabo nibizima bine yari biteretse ku intebe yayo y'ubwami nayo ikicara hejuru y'iyo ntebe ntabwo byashoboraga kuyireba mu maso kuko niyo muremyi wabyo byo byibonye gusabira mu ijuru mu bwami bwayo ariko ntabwo byigeze biyireba mu maso ariko igihe yaravuye mu isi amaze gushaka no gukiza icyari cyarazimiye abamarayika nabo bayireba mu maso ubwo nubwira ubukomeye cyane ntabwo bari bayizi ntabwo bari bayizi ntabwo bari bayizi ariko izina yaduhaye ni izina ryitwa Yesu Kristo iryo ni ryo zina ry'agakiza iryo ni ryo zina duhesha gukira iryo ni ryo buntu bwayo aho niho harimo kunezerwa niho harimo amahoro aho niho harimo gukira indwara hari niho harimo kubaho niho harimo umunezero niho harimo umudendezo aho ngaho nta rupfu rurimo harimo ubugingo buhoraho aho nta bukene burimo harimo ubukire aho nta muvumo urimo harimo umugisha aho nta ndwara irimo harimo ubuzima aho ngaho nta kibazo kirimo harimo ibisubizo gusa aho nta butayu uburiyo harimo urwuri aho ngaho nta kurimbuka kurimo harimo ubugingo buhoraho aho ngaho ntageye no muri yo harimo ijuru harimo ubwami bw'Imana ubwo nibwo bwami butwegereye ubwo nibwo bwami butwegereye kandi ubwami bwayo buratwegereye ubwami bwayo buratwegereye kuruta igihe cyose twizereye imirimo yayo tangiye gukoreka mu buzima bw'abantu kandi imirimo yayo irimo gukoreka muri wowe muri aka kanya imirimo ya Yesu Kristo imirimo y'umuremyi wawe irakoreka mu buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo akira imbaraga akira gukira akira kubaho akira umunezero akira umudendezo akira ubugingo buhoraho mu izina ry'Imana yacu ari ryo Yesu Kristo Imana ishimwe cyane ubundi bwo bugingo buhoraho ko bakumenya kwari wowe mana yukuri yonyine bakamenya nuwo watumye ari we Yesu Kristo sugushinyikanye ubwira ubw'ubumana burakomeye cyane imana kwerekanwa yambaye umubiri ikabonwa n'abamarayika ikaba umukiranutsi mu mwuka ikamamazwa mu banyamahanga babandi bari bafite izindi mana bakizifite ikamamazwa muri izo mana zabo iyo mana ikamamazwa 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 yaragize ikizerwa mu isi yose iyo ngiyo niyo mana yonyine tori ikintu gikomeye aho amoko ashobora kureka imana ya akizera Imana isumba byose izina ryayo ni Yesu Kristo ubwo nubwira ubukomeye nubwira ubwayo be yabana b'abantu nubwira ubwayo be yabanyamaha abanyabwenge nubwira ubwayo be naho yihishuriye mu muryango wa Isirayeli nabo baratangara baravuga ngo ntabwo twari tuzi ku Imana yacu yakwemerwa mu banyamahanga ikanizerwa mu isi yose iyo niyo Mana yaducunguye iyo niyo Mana muremyi wacu kandi ubwami bwayo burari kandi ubwami bwayo n'ubw'iteka ryose ubwo bwami ntibuzahanguka ubwo bwami n'ubw'amahoro ubwo bwami n'ubwo gukiranuka ubwo bwami n'ubwo kwera wakira ubwo bwami mu mutima wawe iravuga ngo nta handi hantu nzaba usibye mu mutima w'umuntu aho ngaho ni wifite icyicaro wakire iryo zina wakire n'ubwo bwami wakire n'ubwo bugingo buhoraho mu izina rya Yesu Kristo kandi ubwo bugingo buhindure imibereho yawe uhereye none kuzageza iteka ryose Imana niguha umugisha Mwami Yesu Kristo ndagushimira kubw'imirimo yawe ndagushimira kubw'ibyo uri gukora mu bantu bawe ndagushimira kubw'abavuye mu rupfu binjiye mu bugingo buhoraho ndagushimira kubw'abari barabuze icyerekezo babonye icyerekezo kuko basobanukiwe uriwe basobanukiwe izina ryawe by'ukuri ko ntarindi zina ufite mu isi izina ryawe ni Yesu Kristo kandi iryo zina ni iryo kuri iryo zina ni iryo nzira iryo zina ni iryo rihesha ubugingo ndagushimiye kubw'abantu bawe bose bahawe ubugingo buhoraho kandi bakiye ukuri basobanukiwe n'inzira kubw'icyubahiro cyawe uhabwa icyubahiro kandi amahanga yose akomeze kukwizera kandi amoko yose akomeze kwakira gukora kwawe kandi ubwami bwawe bukomeze butegeke umutima
umucyo wawe muri kirisi yose kubw'izina ryawe ryera mwami wacu amen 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 amen